Nitwa Ndayambaje David, nanjye ndi umunyarwanda wifatanya n'abandi banyarwanda bose kwibuka abantu bacu bishwe muri 1994, muri 1995 ndetse na nyuma y'iyo myaka yose navuze. Mu by'ukuri rero nanjye ngiye kubagezaho ubuhamya bwanjye, ariko nk'umuntu wagezweho n'ingaruka mbi za Jenoside yo muri 1994, kandi izo ngaruka uko iminsi igenda itambuka niko zikomeza kwiyongera kandi zikagira uburemere kuruta uko njyewe nabikekaga. Ndetse igihe ni cyiza no kutwemerera ndaza kugira icyo mvuga ku nzira y'ubumwe n'ubwiyunge mu Banyarwanda w'umuntu uheruka yo vuba kandi ufite icyazi, kuko nabayeho mu bihe bibiri bitandukanye. Kuko ndi mu Rwanda nabayeho nitwa umucikacumu, nongera no kubaho nitwa icyo nise umushingwacumu. Bivuze rero ngo imibereho y'abo bantu uko ari babiri ndayizi, nzi inyungu za buri ruhande, nkamenya n'ibihombo bya buri ruhande. Rero n'abatindiye muri 1994 nari hagati y'umwaka umwe cyangwa se imyaka ibiri, bivuze ngo nta bwenge nari mfite. Ubwo umusirikare yansangaga hejuru y'imirambo myinshi, akantoragura hejuru y'iyo mirambo akanjyana kwa Gisimba ahaguriraga abantu benshi i Nyamirambo. Nyuma yaho haza umukecuru, nyuma yo kumva itangazo kuri Radio Rwanda ivuga ngo abana bari muri icyo kigo bibo mibi, kuko bamwe bari batangiye no gutakaza ubuzima. Muri ubwo buryo rero uwo mukecuru arankura anjyana mu rugo iwe '94, akazi k'ababyeyi anshyira ndigana. Ariko ngiye gutangira segonderi ubushobozi buba bukera, noneho yigira inama yo kunjyana muri FARG ndetse na CNRG, kuko ibibazo byo kubura ababyeyi cyangwa se abavandimwe nari narabitewe na Jenoside, kandi iyo miryango yombi ikaba yarafashaga abantu barokotse Jenoside yo muri 1994. Tugezeyo rero badusabye ko nzana amazina y'ababyeyi banjye bambyaye ndetse n'aho narokokeye, ariko kubera ko nagize ayo mahirwe yo kubamenya no kumenya n'aho navukiye, byabaye imbogamizi kugeza igihe badusabye ko najya aho uwo mukecuru yarokokeye, akaba ariho banyemeza nk'umucikacumu. Ariko abo nahasanze icyo gihe ntabwo banyakiriye, kuko bavugaga ko n'imikurire yanjye iterekana ko ndi umwana w'umututsi, ahubwo ndi umwana w'umuhutu, bashobora kuba baranaye hejuru y'iyo mirambo hanyuma bagahungira muri Congo ndetse n'ibindi bihugu biri hirya no hino ku isi. Ibyo rero byarambabaje cyane, ariko kubera ko umukecuru we muri we yumvaga adashaka ko mbabara, kubera ibyo numvaga akora ibishoboka byose ansubiza mu ishuri ndiga. Ndibuka nageze mu wa kabiri ubushobozi bwe buranga, ariko akomeza gushaka umuterankunga wanyishyurira, tuza no kumubona atagendeye ku bwoko, anshyira mu ishuri ndangiza segonderi. Ariko ndi muri segonderi nari mfite indi mikurire mishyashya, kuko nakuraga mba muremure cyane, noneho abantu bakajya bambwira ngo kurya wa mwana yari uwacu baribeshye cyane. Nanjye koko icyo cyizere ndagikurana ko abantu bari baribeshye ahubwo ndi umututsi. Ibyo rero nibyo byaje kuntera gusubira kuri CNRG ndetse na FARG nyuma yo kurangiza segonderi. Noneho ngezeyo ariko n'ubundi bakomeza kunsaba nk'ibyo bansabaga njya kurangiza primeri, ariko n'ubundi ikibazo n'ubundi cyaje gukomeza kuba cya kindi. Ariko twebwe tugasaba FARG na CNRG ko bakurikiza amakuru twasanze kwa Gisimba, kugira ngo abe ari byo bagenderaho kugira ngo tubashe kwemererwa nk'abacikacumu. Ariko biranga ibyo rero byaje kuntera kwibaza ibibazo byinshi byinshi nk'umunyarwanda. Nibaza niba ikibazo nagize ari njye munyarwanda njyenyine wakigize. Hanyuma
njya nsubira kuri CNLG kubaza niba hari abana baba bafite ikibazo nk'icyo nagize, bambwira ko bahari, mbasaba liste yabo. Icyo gihe bama liste y'abana 24 ndabashaka bose ndababona, nsanga imibereho yabo imeze nk'iyanjye, ariko akaba bamwe twari dutandukanye ku mibereho kuko bagize imiryango mibi yabafashe nabi kubera ko bavugaga ko baje kubarera, noneho leta ikanayo ikabatera inkunga ariko leta iza kubyanga, noneho babatwara uko babishakiye banabafata nabi cyane. Abana rero naje kubaha igitekerezo cy'uko twakora umuryango noneho tugaharanira uburenganzira bwacu. Uwo muryango rero nza kuwita Hope for the Future Family, utangiza muri 2016. Intego yari iyo kwihuza tugakemura ibibazo twari dufite hagati yacu twahoranaga nabyo mu Rwanda, hanyuma biza no kudukundira biraduhira. Abana turabana, bamwe batangira kubana babiri babiri, batatu batatu, kugira ngo dufashanye. Noneho bigeze muri 2017, hafi 2018, nibwo nigiriye inama yo kwandikira inzego zibireba twese hamwe muri rusange, kugira ngo ikibazo kimenyekane mu nzego zose kandi gishakirwe n'umuti. Noneho muri 2018 turi gusatira ibihe byo kwibuka, hari ibyo inteko ishinga amategeko yasabye CNLG ndetse na FARG gukora kugira ngo tubashe kwemererwa nk'abagenerwabikorwa b'iyo miryango yombi. Iyo baruwa rero nanditse nayandikiye Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu, nyandikira inteko ishinga amategeko ndetse ngenera na kopi Perezida wa Repubulika Paul Kagame, kugira ngo nawe amenye icyo kibazo ko gihari. Ariko byose nta kintu byaje gutanga. Noneho tugeze mu cyunamo cyo muri 2018 mu kwa kane, nibwo umunyamakuru w'Igihe .com yankoresheje interview kugira ngo mvuge imibereho y'abana babaye muri Hope Family ndetse n'ibyo dukeneye. Ibyo rero narabikoze, umunyamakuru asohora inkuru ayiha umutwe uvuga ngo imibereho isharira y'abana batagira inkomoko kubera ingaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Iyo nkuru rero yasohotse ari ku itariki 12 z'ukwa kane, ku itariki 13 z'ukwa kane, 11:00 za mu gitondo. Nagiye kubona mbona abapolisi bakomeye b'amaranka menshi ndetse anakomeye cyane bari ku muryango barankomangira bati sohoka, shyiramo inkweto. Nzishyiramo, banyicaza mu modoka yabo, bigaragara ko yari imodoka y'umuyobozi. Hanyuma banjyana i Musanze bashyiriye umupolisi witwa Namuhoranye Felix. Umupolisi niwe wungirije polisi mukuru wa polisi y'u Rwanda ubu ngubu. Icyo gihe nahamaze iminsi ibiri, hanyuma bangarura Kacyiru ari naho bamfungiye kugeza amezi atatu arangiye, kongerwa muri gereza y'abapolisi, ariko banshyira mu tundi tugereza bita special, ngira ngo bazwi bya gereza baradusobanukiwe. Abo rero niho nabaye kugeza amezi atatu ashize. Nyuma rero nsohotsemo amezi atatu ashize, nasanze hari inkuru nyinshi zagiye zivuga ku muryango nari narashinze, ariko inyinshi zaravuye mu nteko ishinga amategeko ndetse n'umutwe wa Sena. Noneho umunyamakuru wa BBC aza kunyegera kugira ngo dukorane ikiganiro ku mvo n'imvano, ambaza ku bitekerezo byari byatanzwe n'abadepite, ariko cyane cyane icya DNA, kuko abadepite bari basabye CNLG na FARG ko hakorwa DNA ku banyamuryango bose ba Hope Family kugira ngo babashe kumenya inkomoko zacu mbere y'uko tubona ubufasha buturutse muri iyo miryango yombi. Noneho umunyamakuru ambajije uko mbyumva, mbitekerezaho numva DNA ni igikorwa cyiza ariko cyari gutwara amafaranga menshi, kandi mu by'ukuri kitari buze gukemura ibibazo by'ibanze abanyamuryango ba Hope Family bari bafite. Ibyo rero nabiteye utwatsi mvuga ko ikihutirwaga ari ukuvana abana mu mihanda ndetse bakagira n'uburenganzira nk'abandi banyarwanda bose, nko kubona mituweli ndetse n'ibindi byangombwa ntibakomeze kubaho nk'abanyamahanga. Ibyo rero byatumye hari abayobozi bidashimisha cyane cyane abo muri CNLG, kuko aribo nakundaga kuvugana nabo ndetse na minisitiri. Hari umuminisitiri witwa Mukabaramba,
Alivera niwe twakundaga kuvugana ambaza ibibazo byo muri bo family rimwe na rimwe, ariko ahanini ari ukugira ngo atinze ibintu no kugira ngo nakomeza kwegera itangazamakuru cyane. Ibyo rero byaje kungiraho ingaruka uruhande rwa Leta, ariko biza kuba n'amahirwe kuri twebwe nk'umuryango, kuko twaje kubona n'imiryango itabogamiye kuri Leta imwe n'imwe yagize ubushake bwo kuba yafatanya natwe kugira ngo ikemure ibibazo twari dufite, ndetse n'abantu ku giti cyabo abenshi babaga hanze y'u Rwanda. Noneho icyo gihe rero abo bo hanze y'u Rwanda twakomeje kujya tuvugana bakambaza imibereho yo muri bo famili, haba hari n'abana barwaye tukabona ubufasha bubaturutseho tukavuza abana, haba hari renti yabuze y'amazu renti ikaboneka ivuye muri abo bantu badukunze, ubuzima bugakomeza. Rero bigeze mu cyunamo cyo muri 2019 naje kugira ibindi biganiro ku mateleviziyo yo mu Rwanda, ariko ayo mateleviziyo yo mu Rwanda akajya abazana n'inzego zibishinzwe icyo zabikozeho cyangwa icyo ziteganya kubikoraho. Ariko haza kubaho umuminisitiri umwe uwo ngo nababwiye mu Kabaramba aza kwemeza ko imfashanyo yabonetse kandi abana bameze neza. Icyo gihe ndabihakana mbitera utwatsi. Bidaciye kabiri rero nyuma y'ibyo byose naje gutumizwaho na polisi imbaza bamwe mu bantu najyaga mvugana nabo, ndetse baduhaga n'ubushobozi bwo kwishyura ibitaro by'abana cyangwa se n'ubundi bufasha abana bagabo bakeneye by'ingenzi. Icyo gihe rero narababajijwe mvuga ko mbazi, ariko nta kindi kintu nkorana nabo usibye kuba badufasha mu buryo bw'umuryango wa Hope Family muri rusange. Polisi ariko ntiyabyemera neza igongera kuba umunsi wo kuzongera kwitaba. Ariko uwo munsi mbere y'uko ugera negera umunyamategeko mu Rwanda wari inshuti yanjye, ndamubaza ndamubwira situation navuyemo uko byari bimeze. Arambwira ati rero aba bantu nkorana nabo ndabazi cyane kandi ndagukunda, icyaba cyiza ni uko wowe wagenda kuko hari abantu benshi bagiye bazira nk'ibyo ugiye kugusiga. Ni muri ubwo buryo rero nafashe icyemezo ndagenda. Rero ndumva urugendo rwanjye ari urwo ngurwo, ahanini rushingiye ku moko no gutandukanya abantu, kuko umuntu wazanye igitekerezo cyo gufata DNA ntabwo yari yitaye kuvuga ngo reka dufashe umunyarwanda, ahubwo yari yitaye kuvuga ngo reka dufate DNA tumenye kuko niba ari umuntu wacu cyangwa se atari umuntu wacu. Icyo nasaba rero Abanyarwanda ni uko bashyira hasi tukaba umunyarwanda, tukubaka umuntu muri twebwe, kandi ubu umuntu akaba ari bwo twubaka muri twebwe mbere yo kureba umututsi cyangwa umuhutu cyangwa umutwa. Murakoze, ngira ngo igihe ni cyiza ko twemera ndaza kugira n'ikintu bivuga bitewe n'ibibazo biri buve muri audience cyangwa se abo turi kumwe muri studio.